Fata Kumavuta cyangwa se Ngabo Jean Bosco ati ndi gukorerwa iyicarubozo. Ndi gukorerwa iyicarubozo. Live ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro niho turi aka kanya. Urubanza rumaze nk'iminota igera muri 30 rw'uwitwa Sengabo Jean Bosco cyangwa se Fata Kumavuta urimo araburana. Uburyo aburanamo n'ubundi bimeze nk'ikiganiro kwa kundi bya biganiro bye ajya abikora akavuga ijambo kurindi kuko yabanje aravuga ngo mbere ya byose mu mpumwanya uhagije. Umushinja cyaha urumva niwe wabanje amushinja ibyaha birimo kwinjira ngo mu buzima bw'abandi nyine zirankuruze akora akinjira mu buzima bw'abandi abantu bavuze ko bamureze n'uwitwa Medi ndetse ngo na Debeni n'uwitwa Muyoboke undi mugabo ninde di sinzi umugabo umwe numva unciyeho ariko ibyamamare n'ahari nibyo aba bagabo nabahati di bahatu uyu nguyu ngira ngo ni wo muri Just Family niba ntibeshye wahoze muri Just Family nawe ari ngo mu bamureze ariko yabihakanye aravuga ngo aba bantu barakoreshejwe ngiye ahubwo mfitanye ikibazo na Ribu gusa ngiye ntago mfitanye ikibazo n'abahanzi ndetse agasobanura ko bisa nk'aba bahanzi Ribu yababwiye ati ni mu murege ibyo simbizi nibyo yasobanuraga urubanza ruracyarimo ibindi muraza kugenda mubimenya ariko reka mvuge nk'ibintu numvise bisa nkaho bikomakome Fata Kumavuta arimo asobanura hano uyu mugabo witwa Papa Fata ikintu cy'ambere na mbere yahereyeho hano nyine yabanje asaba umwanya uhagije sa umwanya uhagije aravuga ati mu umwanya utubutse rwose mbanze nisobanure mu buryo buhagije urubanza rushobora kuza gufata amasaha n'amasaha yabanje aravuga ngo ndahera kuyica rubozo ndi gukorerwa kuko umunsi wa mbere Fata Kumavuta ngo afungwa yaraye kwisima imenye amazi nyine yaraye kwisima imenye amazi uwo munsi ngo niwo munsi mubi yaba yaragize mu buzima nibyo ariho yivugira hano yisobanura arangije akurikizaho ko yateye imibarasanga Ribu niyo imurakare cyangwa se niyo imufiteho ikibazo cyane ko ngo abo bantu Ribu ivuga ko bamureze ngo uwitwa Bahati we yiyandikiye ibaruwa ayohereza Fata Kumavuta ivuga ko njyewe nawe nta kibazo dufitanye rero umyisonore yafata Kumavuta asa nk'ari matunga gatoki Ribu avuga ko Ribu isa nk'aho ariyo yamwishyizemo cyangwa se ariyo umuntu yabyita ngo nkariyo yamureza hari cyangwa se ariyo afitanye ikibazo nayo reka nkomeze nibyo yafashe yakomeje kuvuga hano ku rubanza ruracyarimo niko mbabwiye nuko shatse ko bitambatangariza zimwe mu ngingo yagiye avuga numvise zintunguye avuga ko umunsi wa mbere bamutwara yafungiwe ahantu atazi nyine arara ahantu mu nzu bakajya bamena amazi aho hantu yarashye hanyuma ibi by'abahanzi nyine yabisobanuye ko abahanzi bararengana nta bahanzi afitanye ikibazo nabo nubwo nsiza ari byagezeho ageze nko kuri Muyoboka avuga ko beef ye na Muyoboka ari ya kera kuva kuri ba Charlie na Nina agikora ngo kuri Contact FM ibyo ni bya kera yavuze ko ari umuntu nyine basanganywe beef hagati yabo we na Muyoboke ikindi se ndebe hari ibintu bikomakomeye hano yagiye avuga numva birantangaje hanyuma uyu munsi uriya munsi ngo baza kuburana hano bwa mbere sori kubiseka birasekeje baza kuburana hano bwa mbere urumva yaravuga ati gende papa cyangwa ndi umuntu ushaka kwiyambarira neza bambujije gukubitamo costume yanjye bavuga ko namu ba ngo nta muki harya ubwo ko yavuze sinshaka kubuvuga hano gyewe ngo ugomba kujya imbere y'urukiko yambaye costume na karuvate n'iki oya agende yambaye imyenda mibi uyu munsi none uyu munsi ngo ajya kuza ngo bamubwiye ngo urumva niba ari umugore we niba cyavuze ko muryango we warabumuzaniye costume nziza urumva aravuga ati abanyamakuru baraza kuba bahari barafotora baragira bate Fata Kumavuta ngomba kuba ngaragara neza cyane ko ibya nibirampama nta roza ndambara ntaki so rero umuryango wamuzaniye icyo kwambara icyango kimeze fresh nkafata buriya ngarwaye n'amaso niyo mpamvu aho yambaye linete bazana na linete ariko aho yarafungiye baramubwira ngo ugomba kujya imbere y'urukiko wambaye bya boda boda bya bindi yanga yajya gavuga bya bikweto bya ntakigenda bya boda boda wambare ni kabutura
bamuhango n'igipira gicitse nyine cyane akigenda muri make ifoto yari gufatwa Fata Kumavuta nayo ubwayo yari kuba nyine isebetse ukuntu yari kuba agaragara uyu munsi uretse ko mbonye yambaye nyine gashati kumukara bari mufata amafoto asohotse muraza kubibona gashati kumukara n'agapantaro keza ubona nta kibazo bamuhaye na sandara aravuze ngo izo sandara sinzi n'ahantu zavuye kandi madamu wanjye yari yanzaniye ibyo kwambara n'inkweto nziza atari ko banze ko mbyambara ibyo yabihuje rero ibyo yicarubozo yavuze yabihuje nuko kumubuza kwambara ibyo ashaka ndetse n'ahantu yaraye uwo munsi nibyo yise yicarubozo Gye murambuza kwambara ibyo ushaka kubera iki kandi bihari mbifite nsanzwe mba ku cyangwe fresh so icyo ngicyo rero nicyo yise yicarubozo aravuga ati barimo barampohotera yavuze yicarubozo ndavuga nti umugabo ntarara kubitwara kukubitwa ntabyo yafuse nuko ubwo rero icyo ni kimwe akandi kantu nahise mvuga nti ndaza kukabasobanurira yavuze ko baza uriya munsi wa mbere muheto yaburaniragaho nyine nafata ku mavuta urabize yagomba kuburana ahubwo barabisubika ibyafata yavuze ko ngo we nubwo wamubuze cyangwa gutyo bakamubuza kwiyambarira neza ariko muheto we umunsi ngo bazaga kuburana muheto yarabakerereje akerereza abari buburane urumva isaha ishobora kuba yari imwe cyangwa se bari buze bazananye ariko ngo muheto yabakerereje bamuzaniye umuntu wa makeup ugomba kubanza kumudekora muheto yaje yambaye ngo ni high heels harya za nkweto ndende aza babanje kumuha makeup ngara mukora ari ko gihewe fata kubera iki kubera iki gihewe bambuza kwambara ibyo ashaka kandi muheto yaradukerereje dutekereje ko bamutera makeup agasoza bakamushyira mu modoka nziza tukaza ati hano harimo ubusumbane harimo ubusumbane buteye ubwoba kuko yakomoje no kubyaya goti yakoresheje amagambo menshi no nivangura muri ya minsi ntimwigeze mumugeraho atari ko gyewe wisesengura entertainment bisanzwe nta namoko nzanamo ni gyewe mugira gutya mukagenda uburyo burango nta nubwo ari ubwa mbere afunzwe n'ikindi gihego bigeze kumugezamo hari ijambo rindi yavuze nuko ibyo rero aravuga ati muheto niba dukerereza arimo ari decoration inzara gira ate twemuka dukurubana arya twese ni turi abantu ibyo nabyo fata ku mavuta nibyo yavuze ati ibi bintu birimo ubusumbane mhm ako ni kamwe aha abahanzi yego abahanzi ni nako ngiye gusoza kugira ngo nsubire mu rukiko nuko nishatse kubanza kuba mbasogongejeho uko biri kugenda ngiye guta nsubiramo indani nongere ngiye gutara ndi nyabazanire ndabatarira gutara ubuyukinjwe gutara ayi nduruyuki nuko ubwo rero ako ngiye gusorezaho nako ngako nyine ko kuvuga ko nari nakagarutseho mu kanya gashize ko abahanzi bari gukoreshwa aba ngaba bavuga ko bamureze aba bastari ngo bari gukoreshwa nari ibu ntagobo bareze ntago bareze we yabihakanye no vuga tabanzi bari gukoreshwa nta kibazo gye mfitanye nabo kwikubitiro bahati yamaze kunyandikira ambwira ko nta kibazo dufitanye uriya ubira ngo bahati we ngo niwe wari wanisabiye ngo kora inkuru umvugeho gusa ntuvuge kuri mama wanje we ndamukunda cyane ariko kora inkuru umvugeho nge nanye ndashaka kwinjira mu busesenguzi nge sesengura numvugaho abantu baraza guhita bamenye dusubizanye ntiyabivuze ubwo byo nuko byongeye nuko nzi ko iyo umuntu akuvuzeho nawe ukamuvugaho nyine muragomeza mu gatokingana ariko avuga ko bahati ni wari wabyisabye aramubwira ati wowe nkora hakantu di nkora hakantu noneho biraza gutuma nanjye mpita ninjira mu busesenguzi fresh nanjye mbahubwino abantu bose babaye basesenguzi ntimujya mubibona nanjye ndasesengura arikumba noneho rero ubwo urubanza nsohotse nyine nubundi ari musobanura kuri muyoboke avuga ko muyoboke nyine ari ibintu bimaze igihe kirekire ubu birakomeje urumva fata ku mavuta yarashigaje kuvuga kuri The Ben nawe twumva ibya The Ben icyo bapfa nibyo bapfuye nyine niba yaranamureze nabyo tubyumve mu kanya tuze kunamenya n'itariki yo kuzasoma ariko fata ku mavuta ndababwiye ngo abantu mutari hano urubanza rumeze nk'ikiganiro wajya une interview reka dutegereze tuze kureba ukuntu bimeze n'uko nshatse ko mbahaye ko ngako mbasogongejeho fresh ndaje mu kanya mbasuhuriza iki ntago mbasuhuje rata ndabakunda